Sadate badufashe tweet ye. Ndebe tweet ye nanjye nyite Yavuze ngo Mukura Victory Sport rero, waziri nimwishime sha, umunsi nzagaruka y'umusekesha muzayaririsha. Nibuka ko nkiri perezida wa Rayon Sport, iyi Mukura nayo inyabitse ibitego 5 kuri Pele Stadium izuba riva. Ye. Ahita ataginga Olivier Nduhungirehe na Fidele Ndayisaba. Yarengejeho na Aburahamu. Na Aburahamu, ati n'abandi, ati umwaka utaha muzarira mwicwe n'agahinda k'imvura y'ibitego, ati Mukura twayihaye amatama abiri. Nibyo. Yavugaga- Phase na phase tu. No, ariko muri comment hari umuntu waje aramubaza ati: "None se umwaka utaha uzaba uri perezida wa Rayon Sport?" Yitwa Nicolas. Haji Manara. Nicolas na Jackson Mwamba badufashe. Ushatse kuvuga ko umwaka utaha uzaba uri perezida wa Rayon Sports cyangwa somye message nabi? Munyakazi Sadate araza aramubwira ati: "Usomye nabi, kuko ntabwo nzaba ndi perezida, nzaba ndi owner." Mu Kinyarwanda kizima ni ukuvuga ngo ntabwo umwaka utaha nzaba ndi perezida wa Rayon Sport, nzaba ndi nyirayo. Njye rero nkimara kubibona namuhamagaye kuri telefone, aranyitaba. Murasesengura. Turasesengura. None se perezida Wamuhamagariraga iki se? Buriya inyandiko ntabwo iba ihagije, twe turi radiyo, kugira ngo abantu babyumve no mu ijwi rye no kumenya ko ari ibye. Ushobora gusanga bamuhakinze. Kuko no ahubwo kuri telefone ijwi uryumva. Mu minsi bari bamuhakinze kuri Twitter. Birakubwiye ngo iki? Arambwira ati: "Ntabwo nkuvugisha." Nabanje kumwifuriza Idi Mubaraka nziza, arambwira ati: "Mina ifayi." Oya rega, Idi Mubaraka ni iyo nziza. Ni ukuvuga ngo Idi nziza ahubwo we. Kwa Sheranda. Isa happy birthday nziza. Arambwira ati: "Njye nibereye mu irayidi, ntabwo ndi buvuge." Ni none se ko uvuze ko uzaba uri perezida umwaka utaha, wenda se haba hari ibimenyetso kuri butangire ubu muri izi match zisigaye? Kuko mbere yo gukomeza hari akantu yari yashyizemo kavuga ngo kandi ngo ubu ngo ngiye ngo mundakaje ngo igikombe cy'amahoro ngo nabarasa, ngo ngiye ngo nahita nigarukira. Hashize akanya umuntu arongera aramubwira ati: "None se waje?" Ahita amusubiza ngo: "Ejo si kera, ejo si kera." Mu biganiro byarangiriye hose. Sadate yahise ambwira ngo: "Idi Mubaraka." Ni ukuvuga ngo wamubwiraga ati Soma ibyanditse, njye nta Ni nko kintu kukubwira ati: "Wimvangira, utankura mu byizerwa." Ati: "Soma ibyanditse." Ariko njyewe Hitimana, Rayon Sport itakaje amanota gutya kidogo gusa nk'aho igikombe kivuyeho, nk'ubu iracyari ku mwanya wa mbere. Umuriho wa Sadati wabona ubu aracyatuje, yabuze aho amenera. Ha. Nibamara kuyica baramutse bayiciye. Narababwiye, Rayon Sport yatwara igikombe APR bigizemo uruhare. Impamvu ni iyi ngiyi: iyo ureba APR ubona ifite abakinnyi. Ngo yabwiye abakinnyi ngo yamazemo amasegonda atarenze 20, ngo yarababwiye ngo: "Ntewe isoni no kuba nari mu bantu bateguye ino match." Ngo yarababaye cyane. Abakire bahise Abakinnyi bajya nta muntu penalty, n'umwe- nta nta muntu minota 10 bahamaze. Nta muntu n'umwe avugisha Bose bararebanye, ntoya n'aba bakire bose bahise bajya kuri ya hoteli n'ubundi bakoreyemo inkera. Ewana, ubwo Nta minota 10 bahamaze, Robertinho yaraje bahise avugisha bagenda. itangazamakuru. Njya muri vestiaire ya Mukura ngiye kuzana umutoza, nsanga umutoza ngo abayobozi bamutwaye, ngo babigiriye nabo ahantu mu Kiyovu, ngo hari ahantu bari bagiye kuyinywera Si y'umugoroba. nabibabwiraga se, bari bagiye Rwose. kuyinywa banaganira, Na banategura minisitiri Peace Cup. Na minisitiri Nduhungirehe nabonye yari ahari. Ariko nta n'impamvu yo kubahisha, bari bagiye kuri Galaxy. Buriya iriya Baragiye ngo baricara rwose, umutoza bamutwaye. Félicitations kuri Mukura bagize Ubona amanota rwose yari ikwiye. Nge ibi ngibi ndabikunda. Iyi shampiyona yacu ahubwo iraryoshye, ni uko ahubwo hari kuba ibintu tutamenyereye, ngo Rayon Sport ngo ishaka igikombe mu mahoro. Ngo ni gutse itsindwa na Ngo ni gute Mukura. itsindwa Kandi na Mukura. kandi ibyo bibaho ahantu hose. Ngo noneho turaje tujye kuri iyi match. Rayon Sport yarayitsinzwe, ngo igice cya mbere kirangiye ngo APR inganya na Vision 1-1, ikipe ya nyuma. Abantu kuki Abantu ntabwo batabyumva? barimo babyumva. Romami yarushije APR gukina. Abantu ntibarimo babyumva. Umupira, kubona umupira nyine, imitoreze. Tureke kandanda mu kibuga. So aho hari kuwa gatandatu rero. Mbere yuko tuyivaho, Icyo wari reaction ushaka. z'abantu wazibonye? Sadati ko nabonye yatangaje. Sadate Munyakazi. Sadati yatangaje bati Sadate njyewe yatangaje. Arabomoye. Badufashe Sadate ariko.